tuzajya tubikora baducishije hasi duca bugufi abagore n'ababahaye uburenganzira bwo kwitwa ko ari uburinganire undi ntabwo umugore angana n'umugabo ni ubuyobozi abagore twitwaza ko twahawe ijambo ariko ntabwo ari byo. Politiki y'uburinganire mu Rwanda yatangiye gushyirwamo imbaraga cyane nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, ariko urwego rukomeye rwashyizweho ni politiki y'igihugu y'uburinganire yashyizweho bwa mbere mu mwaka wa 2004. Iyo politiki yari igamije guha abagore n'abagabo amahirwe angana mu iterambere no gufata ibyemezo. Itegeko nshinga rya 2003 ryashyizeho uburinganire mu mahame remezo y'igihugu, riteganya ko abagore n'abagabo bafite uburenganzira bungana kandi rishyiraho nibura 30% by'abagore mu nzego zifata ibyemezo. Bamwe mu baturage batuye umujyi wa Kigali babwiye umunyamakuru wa Damuka Radio TV ko babajwe na bamwe mu bagore bahohotera abagabo bitwaje uburinganire. Ubwo burenganzira no bahindutse abagabo n'abandi abagabo no bahindutse abagore Koko rwose nibyo. Kubera ko nawe barabwiye ngo uburinganire bwarenze kuringana ahubwo bumva ko ari ubuyobozi. Bo basigaye abayobozi rero ahubwo nitwe twagiye kuba abagore kuri bo bibera abagabo. Yo mpamvu oya abagabo twabaye abagore twaciye bugufi ubundi ibyo abagore bakoraga natwe tuzajya tubikora baducishije hasi duca bugufi abagore n'ababahaye uburenganzira bwo kwitwa ko ari uburinganire undi ntabwo umugore angana n'umugabo ni ubuyobozi. Abagore benshi bakubita abagabo ariko abagabo benshi barihangana nyine kubera ikibazo kijyanye n'imibereho, ugasanga umugabo yikaranga rimwe na rimwe umugore nawe yagiye mu bindi, ariko nyine habamo nyine kwihangana. Mbona ari umuco wacitse kubera yuko nimba umugore yifasha agarwana n'umugabo wiwe, kera bitarabagaho ababyeyi bacu barabanagaho mu bwumvikane, ntabwo twahawe ijambo kugira ngo tube twarwana n'abagabo n'abatware bacu, tube twabahohotera usange byabaye ibintu birebire. Abagore nyine muri iyi minsi kuko bavuga ngo bagenda bitwaza ngo babahaye ijambo, nta mugabo ukivuga hari igihe uvuga bakagukubita byakubitana nuko n'ubu bari umugabo yiriweho nawe akabona bakata yawo kagatangira nyine amakimbirane agatangira uko nguko. Muri karitsiye hari aho bikunda kuba cyane bakabakubita cyane rwose kuko umugore wibeshye ukamukoraho binambara. Nubwo kenshi havugwa ko ihohoterwa rikorerwa abagore, hari n'abagabo bavuga ko bakubitwa cyangwa bagatotezwa n'abashakanye. Bamwe bavuga ko batinya kubivuga kubera ipfunwe, gutinya gusekwa cyangwa kutizerwa n'ababumva. Abasesenguzi bavuga ko ihohoterwa iryo ari ryo ryose rikorerwa umugore cyangwa umugabo rigira ingaruka ku buzima bw'umuryango no ku mibereho y'abana, bityo hakaba hakenewe ubukangurambaga n'ubufasha mu kurwanya ihohoterwa iryo ari ryo ryose hatitawe ku gitsina cyabo. Abaturage basaba abayobozi kurushaho gukurikirana no gukumira ihohoterwa rikorerwa abagabo, bakarushaho gutanga ubukangurambaga ku bwubahane mu muryango. Basaba ko kandi ibibazo by'abagabo bavuga ko bahohoterwa byakwakirwa kandi bigakurikiranwa nk'ibindi bibazo byose by'ihohotera. Basaba ko kandi ngo abahohotewe babona ubutabera n'ubufasha bukwiye. Icyo nababwira ati bazongere bikontorere barebe neza, avuga ngo n'uburinganire bwo ntabwo mbona ahubwo nuko dukandamiza abagabo twarakandamirijwe nuko bimeze kandi nanyarutse. Ubuyobozi bwabikora bugakansoringa abadamu bukabumvisha ko nyine wenda mu mafuti y'umugabo yahozeho, ariko igisubizo atari ugukubita cyane ko bahawe uburenganzira n'umugabo bigerageje nyine ahita yisanga ahantu kure. Nubwo ihohoterwa rikorewe abagabo ridakunzwe kuvugwa cyane, bamwe mu bagabo bavuga ko rihari kandi ko rikwiye guhabwa agaciro nk'ibindi bibazo byose by'ihohotera. Abaturage basaba ko hakomezwa ubukangurambaga bwo kwimakaza ubwubahane n'ubwumvikane mu muryango. Bavuga ko kandi abagabo bahohoterwa bahabwa urubuga rwo kuvuga ibibazo byabo no kubona ubufasha bukwiye. Inzego zibishinzwe zivuga ko kurwanya ihohoterwa iryo ari ryo ryose bisaba uruhare rwa buri wese kugira ngo hubakwe imiryango itekanye kandi ibanye mu mahoro. Barushimana Jean Pierre, Damuka Radio TV, mu mujyi wa Kigali.